Muraho neza abantu munkurikirana umunsi ku munsi. Uyu munsi nabagereye mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga aho twita Kagasa, iruhande rw'ino nzu y'umuhinde neza, ku nzu muri karitsiye nziza ahantu heza hateretse, harimo inzu iri gushaka miliyoni 15. Kuri ba bantu rero mwari muzikeneye hano mu mujyi wa Kigali, ahantu imodoka yinjira, ngaha nahabagereye, ngaho kurikira urebe noneho tugere ku nzu nyirizina winjire. Uyu ni umuhanda utujyana ku nzu, iyo ugeze hano ukata kuri urugo rw'uyu muturanyi, ukamanuka n'aka gapangu k'ubururu uri kureba, urabona ko imodoka irinjira kandi na parikingi irimo nini. Ok, parikingi y'imodoka urabona ko hajyamo nk'imodoka zigera muri ebyiri, imodoka ebyiri rwose zisanzuye ziparikamo nta kibazo.